Nshuti bavandimwe muri Kristo Yesu ndabasuhuje. Nejejwe n'Imana kuko ari jyewe ishoboje kugira ngo ushobore gusoma ijambo ryayo kugira ngo turisangire. Ndasoma amagambo natekereje ko dusoma, nyuma yaho dusenge tuze no kuriganira akanya gatoya. Turasoma Itangiriro 32:23. Bibiliya iravuga ngo abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke zombi n'abana be uko ari 11, yambuka icyambu cya Yoboki arabajyana abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya bageze mu museke. Abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo kundi, ahubwo uzitwa Isirayeli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Kadusome nanone irindi jambo ryanditse mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, ibice 16 umurongo wa 18. Ibice 16 umurongo wa 18. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, cyangwa se dutangire ku 13 kugira ngo twumve igitekerezo. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi bagira ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi. Arababaza ati ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe. Icyo kasubiremo gatoya ku 19. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Mana ishimwe. Mana Data ndagushimiye, umunsi mwiza duhaye kugira ngo tuwishimiremo, twongere tugwizemo imirimo, twongere tugukiranukire kurushaho. Iri jambo tumaze gusoma, ijambo ryawe ni wowe ubwawe uganiriza imitima yacu, bidutere guhinduka uko ushaka, bidutere kugukunda kurushaho, kugukorera no gukunda abawe. Rumvise urakoze mu izina rya Yesu, amen. Amagambo natekereje ko tuganira muri iki gitondo yahaye umutwe kugira ngo guhindurirwa izina. Abanyarwanda baciye umugani baravuga ngo iso nta kwanga kwita nabi. Izina ni iki? Mu mategeko menshi y'ibihugu
aravuga ngo umuntu afite uburenganzira, umuntu agomba kwitwa izina. Samari y'umuntu, incamake y'umuntu, akaranga k'umuntu muri make, ikirango cy'umuntu n'izina rye. Iyo ubwiye undi muntu ukamubwira ngo runaka uramuzi, umuvuga mu izina. Ibindi biza byiyongera, imico yiwe, imyitwarire yiwe, imivugire yiwe, imikorere yiwe, ariko habanje izina. Izina rigira akamaro. N'isi iremwa, Imana yahaye Adamu ububasha bwo kwita ibintu byose amazina. Ikintu cyitwa izina, ikintu kigira uko cyitwa. Izina rigira imbaraga, turaza kubibona. Na Yesu wa munsi ubwo azaba agarutse, azajya ahamagara abantu mu mazina, kandi azahamagara abantu mu mazina banditswe muri cya gitabo cy'ubugingo. Abanditswe muri icyo gitabo, amazina yabo agasomwa, amazina yabo akavugwa, nibo bazaraga ubwami. Izina. Kadufate ingero nkeya muri Bibiliya z'abantu bahinduriwe amazina n'imbaraga ziba mu izina. Twese turabizi izina rigira imbaraga, kandi izina rikajyana n'ibijyanye naryo. Witwa perezida ku rwego runaka, ibijyanye naryo bigahita bikurikira. Witwa minisitiri runaka, ibijyanye naryo bigahita bikurikira. Witwa umuyobozi runaka, ibijyanye naryo bigahita bikurikira. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ni avantage zijyanye n'iryo zina. Izina. Ubundi kandi hari amazina yitwa ko ari amazina y'umuntu. Ukaba witwa, reka nkoresha ijambo kuko turi mu ijambo ry'Imana, ukaba witwa pasitoro, ukaba witwa mwarimu, ukaba witwa bishopu, ukaba witwa eveke, ukaba witwa nde, ariko imirimo yawe ntise n'iryo zina. Ahubwo hakaba abandi batitwa ayo mazina, bakora bagaragaza ibintu bijyanye n'iryo zina. Mana ishimwe. Urugero dufashe ni urunguru rwa Yakobo. Yakobo muramuzi, bavukana na Esawu, ni bene Isaka. Igihe cyarageze ariganya mwene se, amaze kumuriganya aza guhungira kwa Nyirarumirabane ngo agereyo, ahagirira umugisha, arahashakira, arahabyarira, arahatungira. Ariko ibyo byose byitwa kuko ari umugisha usanzwe ufatika, ariko muri we nta mahoro, isoko y'umugisha itarimo. Igihe kiragera arahunguka, ageze mu nzira afata umwanzuro kugira ngo umuntu ahindurirwe izina. Ni umuntu wifatira umwanzuro ku giti cye. Nyina aramubwira ngo genda ufate umwana w'ihene uwubage, uze ngutekere, ushyire so arya hage, namara guhaga guhesha umugisha. Yarabikoze kandi yumva kuko yawuhawe, kandi mu by'ukuri yarawuhawe kuko byaje kumukurikirana.
ariko nyir'ubwite Yakobo ubwe umugisha yari atarawuhabwa, yari atarawucakira, akankoresha iryo jambo. Ari kwa nyirarume, arahashakiye, arahatungiye, arahabyariye, mu buryo bugaragara yari afite umugisha, ariko umugisha wo mu mutima yari atarawubona. Nicyo cyatumye ubwo yatahukaga ageze kuri kiriya cyambu cya Yoboki, biba ngombwa kuko yambutsa abana, yambutsa abagore, yambutsa amatungo yari afite, afata umwanzuro ku giti cye, arongera asubira inyuma. Kandi iyo usubiye inyuma, umuntu w'umugabo, ikikujyanye ugomba kukigeraho. Imana yiyereka abayishaka. Imana ishimwe cyane. Imana ireba umugambi, icyatumye asiga umuryango we, icyatumye asiga abana n'abagore, icyatumye asiga amatungo ye hariya hakurya, akaza nimugoroba wenyine akongera akambuka kiriya cyambu. Imana yarabibonye. Nibwo marayika yaje, Bibiliya iravuze ngo aramukiranya ijoro ryose, aramukiranya, ariko Yakobo ntiyava ku ntego ye. Bibiliya iravuze ngo ku museke mu rukerera, marayika aramubwira ngo ndekura kuko simboneka. Yakobo kubera umwanzuro yafashe, aramubwira ngo ntabwo nkurekura utampaye umugisha. Mu byagaragaraga kuko afite umugisha, yarabyaye, yaratuze, afite abagaragu n'abaja, ariko yongeraho ngo sinkurekura utampaye umugisha. Marayika aza kumubwira, aramubwira ngo ubundi witwa nde? We wumvira ijambo, witwa nde? Kandi umuntu yitwa ugereranije n'ibyo akora. Wamuririmbye yaravuze, baravuga ngo njyewe ndi umukristo. Witwa nde? Ndi umukristo. Kandi ntabwo ndi umukristo w'icyumweru, ntabwo ndi umukristo w'ukwezi, ndi umukristo nzahora ndiwe ngeze ku gupfa. Uva umwanzuro, ndi umukristo nzahora ndiwe ngeze ku gupfa. Ndi umukristo naho natumirwa ngiye gupfa, ubwo nzagira ibyishimo, nzaba ngize amahirwe ngiye mu ijuru. Witwa nde? Dusomye irindi jambo, ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Yesu yari kumwe n'abigishwa biwe, aza kubabaza, arababaza ati ariko ubundi hariya hanze abantu bavuga ko ndinde, mujya mwumva bavuga ngo ndinde. Mubona nitwara nte? Mubona mvuga nte? Mubona nkora iki? Abantu bavuga ko ndinde. Abigishwa baramusubiza bati, twumva bavuga ngo uri Eliya, twumva bavuga ngo uri Yeremiya, twumva bavuga ngo uri umwe mu bahanuzi. Baza kubabwira, Yesu njye nasomye ijambo, nararitekereje rirantangaza. Ndumva atari wo munsi wa mbere bari babonanye kugira ngo abareshye, abahamagare, bari baramumenye, nawe yarabibwiye. Ntabwo mwaturana n'umuntu ibyumweru 2, 3, ukwezi, umwaka utaramenya uwo ari we. Ntabwo bishoboka. Mu buryo busanzwe ntibishoboka. Muri kumwe n'umuntu wenda waba uri uyobora abantu benshi magana, bose ntiwabamenya amazina, ariko abantu 12 bari baziranye. Si ugukeka, bari baziranye. Ariko yongeraho kubabaza batari mwebwe mujya mwumva abantu hanze ko banyita gutyo, mwebweho munyita nde? Petero
Petero ni wasubije aravuga ngo uri Kristo, wowe uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ngo yumva amuvuze neza uko ari aramugabira. Yakobo yivuze neza uko ari, marayika aramubwira ngo ntabwo ukiswe Yakobo ukundi, wimenye, ntabwo uri Yakobo, ntabwo ukiswe, ntabwo ukomeje kwitwa Yakobo ukundi, ahubwo wiswe Isirayeli. Umugisha washakaga urawucakiye, umugisha wifuzaga urawuhawe, umugisha nyawo urawubonye. Petero ahamije avuze ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu abamukoze ku mutima, abavuze icyo ashaka, amuvuga uko ari. Yesu risobanura ngo niwe ukiza abantu ibyaha, wabimenye ni jyewe, wamenye uwo ari wo, uwo ndi we. Yesu ngo ajye kumubwira, aramubwira ngo Petero, nawe ntabwo ari wowe, nihishurirwa rivuye kuri Data, kugira ngo ubone umugisha uramye. Uwo mugisha ukomora kuri Data, uwo mugisha ukomora ku Mana. Ngo amare kubivuga, Yesu aramubwira ati urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo bikumpishuriye, ahubwo ari Data wo mu ijuru. Aramubwira ngo nanjye ndakubwira ni uri Petero, urampamije, uramvuze kandi umvuze uko ndi. Nanjye ni nkaho yari amubatije, aramubwira ngo nanjye ndavuze ngo nawe, nanjye ndakwise, nanjye nkwise Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Icya kabiri, iryo zina rya Petero rijyanye n'ububasha, nguhaye imfunguzo, nguhaye imfunguzo. Mana ishimwe cyane, nguhaye imfunguzo, si imfunguzo zisanzwe. Bibiliya iravuga ngo nguhaye imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe no mu ijuru, kandi icyo uzahambura mu isi no mu ijuru kizaba gihambuwe. Wenda rw'izina hanze maze iminsi numva amagambo, abantu basenga, abantu bifuza, abantu batanga ibyifuzo ngo barashaka guhindurirwa amateka. Guhindurirwa amateka nyabyo byiza no guhirirwa izina. Niba hari umuntu usanzwe ukaba ugizwe meya, uhinduriwe izina, kandi iryo zina hari ibijyanye naryo. Wari umuntu usanzwe bakugize umuyobozi runaka, diregiteri runaka, diregiteri generali runaka. Iryo zina rigira ibijyanye naryo. Gutunga izina ni kimwe, gukora ibyaryo ni irya kabiri. Ntawe utarizwe izina. Abantu benshi bagira amazina akomeye, ariko hari bamwe bagira ayo mazina akomeye ariko ibikorwa byabo ntibikomere nk'amazina yabo. Ariko kugira ngo ibyo bishoboke nuko ugomba kubigiramo uruhare. Ugomba kwambuka kakagezi ugasubira inyuma, ukajya gusaba umugisha nyawo. Izina rigira imbaraga. Mana ishimwe. Hari abantu bagize uruhare kugira ngo bahindurirwe amazina, ku giti cyabo bahindurirwe amazina. Ingoma za kabiri dusoma inkuru z'uriya mugabo Yabesi. Mana ishimwe.
Bibiliya avuga ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kubera kuko ngo yamubyaye ababaye, yitwaga Gahinda. Yamubyaye ababaye, amwita umubabaro, amwita agahinda, amwita ibyago. Ariko amaze gukura yifatira umwanzuro, ajya ahantu ariherera wenyine asenga Imana, yibaza impamvu yiswe iryo zina kandi izina rimukurikirana. Ashaka guhindurirwa iryo zina. Ntabwo agomba kuba umunyabyago, ntabwo agomba kuba umunyamibabaro. Arasenga aravuga ngo icyampa ngahabwa umugisha, icyampa nkagurirwa imbago, icyampa ibyago ntibimbabaze. Bibiliya iravuga ngo ibyo byose yasenze Imana irabimuha. Kugira ngo ibyo bishobokwe nuko yafashe umwanzuro wenyine. Ntabwo agomba guheranwa n'agahinda, ngomba guhindurirwa amateka. Kandi kugira ngo aya mateka ahinduke, agomba guhindukira mu izina. Ntabwo ngomba kwitwa Yabesi. Kandi ibyo kugira ngo bishoboke nuko Imana ibigiramo uruhare. Izina Mana ibamugisha, Mana ibarebe neza. Muri ariya matorero 7 Yohana yandikiye, byahishuriwe Yohana, itorero ry'Isarudi yararyandikiye araribwira ngo unesha ni uzambikwa imyenda yera, kandi sizahanagura na hato izina rye mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye, sinzarihanagura, ahubwo nzaturira iryo zina imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Nzamutangaza, nzamuvuga, sinzamuvuga bisanzwe, nzamuvuga mu izina. Kandi iryo zina ninarivuga, hari ibijyanye no kuvuga iryo zina. Kurivuga hari ibijyanye naryo. Ngewe nzaryatura. Yesu arabivuze ngo unesha niwe uzambikwa imyenda yera. Si imyenda yera gusa, sizahanagura izina rye na hato mu gitabo, ahubwo iryo zina nzaryatura, nzarihamya, nzaritangaza, nzarivuga. Yandikira itorero rya Filadelfiya nanone nibwo yanditse aravuga ngo unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana, kandi ntazasohoka mu kundi. Bibiliya iravuga ngo nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye. Uwo muntu izina ryiwe sinzarihanagura mu gitabo. Uwo muntu nzamugira inkingi yo mu rusengero. Uwo muntu izina ryiwe sinzaryatura gusa, ahubwo nzamwandikaho. Azaba afiteho ikirango cy'izina ry'Imana yanjye, azaba ariho ikirango cy'izina ry'ururembo rw'Imana yanjye. Imana ibamugisha, Imana ibagire neza. Amazina ni menshi. Yesu yaravuze ngo sinkibita abagaragu ni izina. Abagaragu bijyana n'imirimo y'abagaragu. Sinkibita imbata, sinkibita abagaragu, ahubwo mwebwe mbita inshuti. Mbese uri inshuti y'Imana? Yohana yaravuze ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana. Ubu turi abana b'Imana. Umutima wawe ukubwira ko uri inshuti y'Imana. Umutima wawe ukubwira ko uri umwana w'Imana. Kwitwa umwana w'Imana hari avantage zijyana no kwitwa umwana w'Imana.
Bibiliya avuga ngo turi abami n'abatambyi, turi ubwoko bwatoranijwe. Ayo ni amazina yacu. Mbese waratoranijwe? Mbese uri umwe mu bagize ubwoko bw'Imana? Mbese uri umwana w'Imana nk'uko Yohana abihamya? Mbese uri inshuti ya Kristo nk'uko abivuga? Imana ibahe umugisha. Aya magambo nifuza ko dusangira. Icyifuzo ni iki ngiki, duhindurirwe amazina, duhindurirwe amazina, duhindurirwe amazina. Yego, duhindurirwe amazina. Nitwagira icyo cyifuzo cyo guhindurirwa amazina, tuzaba tubonye directement ibijyanye n'iryo zina, tuzaba twabibonye. Dusenge. Mana data, ndagushimiye, ngushimiye kuko uri Imana yacu, natwe turi abana bawe. Waranavuze ngo ntabwo bigutera isoni kwitwa Imana yacu, natwe ntibidutera isoni kwitwa abana bawe, abahungu n'abakobwa bawe. Iri jambo ryawe ni wowe ubwawe, ni ubuzima muri twe. Uryumva wese ahabwa umugisha nawe, kandi iki cyifuzo kibike yuko yifuza guhindurirwa izina. Urumvise urakoze mu izina rya Yesu. Amen.